Ntiwirengagize ijambo ry'Imana. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira, ni igihe umuntu atakibasha gukora. Niba uzi yuko hari icyo Imana yaguhamagariye gukora muri kino gihe cyawe yaguhaye, igikore hakiri kare, kuko igihe kizagera ntube ukibasha kubikora. Aya magambo Yesu yavuze, yaravuze ngo hakiri ku manywa, kuko yari azi yuko hari igihe kizagera bukira. Hari igihe kigera ntitube tukibasha gukora icyo tugomba gukora. Hari igihe dusaza tukagera mu mapansiyo, n'abakinnyi b'umupira hari igihe kigera ntibabe bakibasha gukina. Muri make, buri kintu cyose kigira iherezo. Niba rero hari icyo Imana yaguhamagariye gukora, gikore hakiri kare, kubera yuko igihe kizagera ntube ukibasha kubikora. Hari igihe utinya gukora icyo ngicyo Imana yaguhamagariye gukora, kubera yuko wumva wenda witinya muri wowe utabishobora. Ariko ndagira ngo nkwibutse yuko Imana idahamagara abakomeye, ahubwo ikomeza abo yahamagaye. Wowe icyo usabwa gusa ni umutima w'ubushake, ibindi byose Imana izabyikorera. Wowe bwira Imana uti: "Imana, mfite ubushake bwo gukorera, ariko nta bushobozi mfite, ntabwo mbizi." Ibindi birekere Imana, Imana izabyikorera. Imana ntabwo ifata abanyabwenge ngo abe ari ibikoresha, ahubwo ifata abaswa ikabaha ubwenge. Rero nawe uko nguko umeze, uko uri umunyantege nkeya, ukumva ntacyo ushoboye, uko nguko niko Imana igushaka. Ngwino uko igushaka, ibindi izabyikorera, izakubashisha. Niba hari icyo Imana yaguhamagariye gukora, iki ni cyo gihe cyawe ngo ugikore hakiri kare, kugira ngo igihe kitazagira ukicuza impamvu utabikoze igihe wari ugifite icyo gihe. Shalom.